kuko ahantu hose nivurije bambwiraga yuko bazakuramo iterisi. Ngende umukobwa nkuko nabibabwiye. Ifite kwizera ko bazankuramo iterisi rwaye Imana igashyiramo iterisi nzima. Ibyo bintu ntibishoboka, nta nubwo bibaho. Ntabwo n'urugingo rudasimburwa. N'urugingo rutagira rutamera, ntabwo rutoha. Ntabwo batera mu rundi. Ako njyewe nahisemo kubwira Imana ngaho muri ubwo burwayi bwanje hajemo message shaka kubabwira, kandi ntekereza ko zahindura abantu benshi. Ntekereza yuko kubyumva ukabyumvira byakugirira umumaro, kuko baranavuga ngo intumwa ntikubitwa. Mu byukuri ari umuntu washatse kuvuga ibye yakwivugira ibitanga amahoro, ariko kugeza kano kanya ariko buri buke bambaga. Njyewe ahantu hose narasinyaga iterisi muyikuremo, muyikuremo, muyikuremo. Numvaga Zaburi nshya. Aha ndagusuje cyane mwene data mukundwa ukurikira Zaburi nshya umunsi ku munsi utwitaho amanywa nijoro, hanyuma ariko kandi nanone ukagabura ubugingo bwawe binyuze kuri Zaburi nshya. Nguhaye ikaze, nishimira cyane Imana ikuduhaye kugira ngo tuganire, ariko kandi nanone nshimira Imana kwituzaniye n'umutumirwa kugira ngo tuganire. Mu bigaragara ni umukozi w'Imana, urebesheje amaso urabona ko yambaye neza yikwije, ariko kandi nanone icyo dukeneye cyane si uburanga bugaragarira amaso, ahubwo dukeneye kureba umuntu w'imbere, akaba ari nawe Imana inyuzamo kugira ngo tugaburirwe. Ndagira ngo mwakire rero adusuhuze, atwibwire neza, hanyuma tuze kumuha ikaze, tuze umuntu ugiye kutuganiriza. Murakoze cyane. Nitwa Uwamungu Alexandrine. Ndi umukobwa. Ndashimira Imana yampuje namwe ndetse impaye umwanya kugira ngo mvugane n'abumva iki kiganiro. Yego. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Kristo Yesu. Hanyuma kavukire ni mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Gisagara. Ndi umukristo wa ADEPR aho bita Igisanze. Igisanze. Ndi ino hano ku mpamvu z'umurimo w'Imana cyane niyo misiyo. Wageze hano ute? Uravuze uti ndino kubera impamvu z'umurimo w'Imana, kavukire ni mu Majyepfo. Impamvu z'umurimo w'Imana gute? Waje hano gute? Byagenze gute? Ngo ndavuga i Kigali. Birimo mu byo ndi buvuge. Nahamagawe umuhamagaro wo gusenga, nsengera abantu. Hanyuma urazamuka cyane. Yego. Iwushakamo cyane kubw'izo mpamvu inyerekezaho ngomba kuwukorera. Yego. Sinzi nimba nahita ninjira. Oya. Uri buze kwinjiramo umaze kuguha umwanya. Twari kugira ngo abantu babanze bakumenye. Hanyuma Alexandrine tubwiye ko uri umukobwa. Urihangana kubivuga gutya, umuntu akwitegereje mu maso. Abana kukuze. Ufite imyaka ingahe? Inani kabiri. W'inani kabiri. Mu yandi magambo ushobora kuba uri mu myaka 42. Yego. Aha, nta gitangaza kuko ariho benshi banakuruta bakiri abakobwa, ariko kandi nanone kuba dukurikiye barumva yuko imyaka yo ibaye myinshi ukiri umukobwa. Nabyo biri mu buhamya uruze kutubwira? No. Ntabwo birimo. Ntabwo birimo. Ntabwo ubutaha. Aha, icyanyuma nshaka kukubaza kugira ngo abantu bamenye umuntu tugiye kuganira nawe, umuntu yumvishe ijwi ryawe arumva ko ufite ijwi riri hasi, rifite imbaraga nkeya cyane, bitari kimwe n'uko ari ryo jwi ryawe. Umuntu arumva ko ashobora kuba arimo ikibazo. Byagenze gute? Iki kibazo? Ndarwaye. Urarwaye. Ni kimwe mu byo ndi bubabwire. Gusa indwara yageze ku iherezo, ubu ndimo ndagenda nkira. Yego. Nguhaye ikaze rero kuri Zaburi nshya, reka nkwakire n'ubundi utangire usenga Imana, hanyuma uhite ufata umwanya wo kutuganiriza, kandi ndumva nizeye neza yuko turi buze kunguka. Karibu. Turagushimiye Uwiteka, muremyi w'ijuru n'isi. Uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Uhereye kera kose uriho, wahozeho kandi uzahoraho. Nta rindi shyanga rifite Imana ifite imbaraga nkawe, Mana yacu yera. Turagushimiye kuko uri inyembaraga yacu. Uri inyabutware, ntuhinduka,
kandi ntuteze no guhinduka. Nta gicu cyo guhinduka kikugaragaraho. Harahirwa abantu bakwiringira kuko bafite imbaraga bakomora muri wowe. Izina ryawe nirihimbazwe. Kano kanya turi imbere yawe. Ni ku mpamvu zawe kandi ni ku mpamvu z'umurimo wawe. Ni kubw'inyungu zawe Kristo. Kuko wabishimye ukabyemera nuhimbazwe. Nuko turagutumiye. Ubwacu ntitwashobora kandi imbaraga zacu ni nke cyane ndetse ni nke cyane, ariko wowe uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ndakwinginze nguze, ndagusabye nguze, ubane natwe muri kino kiganiro. Abantu bose bari bucyumve, ubahere umugisha kucyumva, kandi ureke gihindure kiremo umuntu mushyashya w'imbere, kandi umuntu wese yishimire umubyibuho. Nange ufashe kundindire kuri iyi mikoro, ungirire neza, kandi umwuka wawe wera ashyigikire ibi bivugwa. Ndagushimiye kuko twumvise. Nange senze gutyo mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Amen. Amen. Ni karibu rero tugwaye ikaze. Murakoze. Nkuko nabivuze, ndi umukobwa. Nkunda kubivuga, ntago ndi umwana. Numva mbishimira Imana. Kuba nkiri muri ubu buntu, harabandi babivamo bakagwa, ndabazi, namwe murabazi, ariko ndashimira Imana. Ntago biba byoroshye, ni ubuhamya burebure ariko buzaza, ariko ndacyabirimo. Rero ngiye kuvuga nk'uko nasabwe kuvuga. Biragoye gutangira ariko Imana irafasha, ndabizi. Hanyuma ndabanza nisegure nyine nk'uko twabivuze, maze igihe ndwaye, ariko kurwara ntago byabaye impamvu, kuko igitutu kiduhamagara kituzaho cyane. Ntabwo kinyemerera rero kuryama, niyo mpamvu ndi kuvuga kano kanya. Murambabarira, ijwi ni rito, intege nke ziracyahari, ariko Imana yo muri jyewe nzi yuko ari yo muri bukurikire cyane. N'ikigambiriwe aba ari cyo mwumva mwe kumva intege nke zanjye. Murakoze kuko mubinyemereye. Hanyuma ndinjira mu buhamya bw'imikoranire n'Imana, hanyuma turakomeza gutyo. Natangiye urugendo rw'agakiza muri 95 aho iwacu mu cyaro muri Gisagara. Hanyuma nkomeza gutyo, 98 niho nabatijwe mu mazi menshi mba umukristo aho iwacu. Hanyuma 99 nza kuba umudiyakoni, umurimo urakomeza, nazamutse gutyo Imana igenda indinda. Kugeza na kano kanya sindabona Imana impemukira cyangwa ngo intenguhe. Rero nakomeje kugumana nayo no gukorana nayo. Nta kintu nyishinja, nabonye ubuntu bwinshi bwayo, kandi nabonye kugira neza kwishi kwayo. Nabonye yita ku bantu bayubaha, abayishakana umwete bose bakayibona. Hanyuma birakomeza birakomeza, umurimo uba mugari cyane uraguka kuri jyewe. Hanyuma rero ndahera 2015 aho ubuhamya bwanjye butangirira. 2015 nibwo Imana yatangiye kusaba imbwira, imenyesha ko ifitiye umurimo nzakorera muri Kigali. Muri Kigali nta muntu mpagira, nta n'uwo nari mpafite icyo gihe, ariko itangira kuntegura imbwira ko izankoreshereza muri Kigali. Hanyuma njyewe nk'umukobwa wo mu cyaro, nk'umukristo wari ufite indangagaciro, iyo yambwiraga ngo nzajya muri Kigali numvaga ari ibintu bigoye, nkumva ibindi. Kuko najyaga ndeba umuntu wagiye muri Kigali, hari ubwo bihinduka akaza byabaye ibindi, wagiye akijijwe akaza atagikijijwe, bigatuma ngira impungenge. Rero kubw'izo mpungenge nagaragaye nk'umuntu usuzuguye Imana, ariko bwari uburyo bw'impungenge no gushaka kurinda ubuhamya bwanjye, kuko ntabwo nari narigeze na rimwe mba hanze y'urugo rw'iwacu. Hanyuma
ikomeza kumbwira imenyesha ibyo kuza Kigali imbwira iti ugende Kigali niho nzagukoreshereza niho nzagukorera nzagukoreshereza umurimo hanyuma nange nkomeza nyine kubitindaho ubuhanuzi buba bwishi ijwi rikanzaho buri gihe Kigali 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 ba Kigali hanyuma hagiye habaho ibintu byinshi cyane Imana yakoze kugira ngo ikunde imbone ubusanzwe niyo yonyine ibasha kugambirira ikintu kikagerwaho ibintu umuntu atekereza ntabwo birafeyiringa ibintu umuntu atekereza birafeyiringa bigapfa ariko umugambi w'Imana ntushobora gupfa njyewe yashakaga konza ikigari gukora umurimo ntabwo yambwira guwariho ariko nari mbizi ko ari ugusenga kuko niyo mpano niyumvamo cyane kandi ni nayo izamuka kuruta izindi hanyuma ndazarira 2016 nabwo ndazarira ariko bwari bwa buryo navuze haruguru ntabwo kari agasuzuguro nyirizina nkuko umuntu yabitekereza nakomeje kuzarira hanyuma ishyiraho Imana igikereye intambara igashyiraho intambara kugira ngo igere ku mugambi wayo hanyuma ishyiriraho intambara izo zicaho kubera impamvu zo kugira ngo imbone ntago nahise menya ko ari izo ntambara ariho zituruka nkabona kimwe kiravaho ikindi kikaza ikindi kikaza biba ari ibintu bitandukanye ku muntu w'Imana kubimenya biragoye kubisobanukirwa biragoye ariko kugeza kano kanya sifite gushidikanya kuko ariyo yamagurukije hanyuma 2017 niho numvise ngeze ku ngeze kure intambara zindembeje kandi ubwo yari yaratangiye kumbwira ko ariyo irimo inteza intambara zitandukanye kugira ngo nkunde maguruke ibikora mu buryo butandukanye igivuganamo n'abantu bayo hanyuma naje kumva ndembye ndahaguruka nemera gusiga umuryango nsiga inzu y'iwacu ndavuga nti Mana noneho ndagiye Kigali nta muntu nari ifite sanga mu byukuri byari bigoye kuko aha Kigali ntabwo nari impazi urumva nyine umuntu wavukiye aho mu cyaro biba biteye ubwoba nta muntu nari impasanze nta uretse gusa kwishingikiriza ko ndi umukristo naravugaga nti nzahingukira kuri ADPR hanyuma ADPR izamfasha byanga bikunda nzakora umurimo nta kundi hanyuma 2017 nibwo nageze Kigali ntabwo rero nahingukiye muri ADPR nkuko nabivugaga ahubwo nagize amahirwe hari umupasteri twari twaramenyanye abino hano niwe nahingukiyeho afata nk'umwana mu rugo afata neza cyane Imana imuha umugisha sindi bumuvuge ariko Imana imuha umugisha kuko yakoreye Imana umurimo kandi mu buryo atarazi hanyuma nabaye mu rugo iwe afata nk'umwana mu rugo nkomeza kubaza Imana aho niho natangiriye kubaza Imana ko muri Kigali nahageze ndakora iki hanyuma muri uko kubaza ndakora iki ntabwo yahise isubiza ntabwo Imana ntabwo ivugishwa ivuga yabishatse hanyuma iranyihorera ntabwo yamenyesheje umurimo nyirizina ahubwo iranyihorera nabaye aho ndangije nzagufata umwanzuro ndavuga nariko reka nshaka uburyo bwo guhiga ubuzima ndavuga ibiragoye kuba mu rugo rw'umuntu ntago nzamukeneraho ibintu byose nararebaga nkabona wa muntu waje aje gukorera Imana ndi mu rugo ndastaragoringa birumvikana hanyuma mbona biragoye icyo shaka sinzakimusaba nzaba mugoye naciye mu buzima ikireka nkivuge Imana ibasha kuguhamagara ikakubwira icyo ugiye gukora ariko ikazaguhisha icyo uzahura nacyo njyewe numvaga konje muri Kigali nje guhita ninjira mu murimo w'Imana uko nyine nkumva bizamira nkuko ibimbwira ariko narastaragorinze sinzi nimba mutekereza iki kintu nari umukobwa nta kibazo nagiraga iwacu nabashaga kwibonera icyo nkeneye ariko none haho narindi byabaye ngombwa ko ndari irondo ry'umwuga sinzi ukuntu nabisobanura naraye irondo ry'umwuga hariya muri Kicukiro Kigarama CGM ku kagari ka Rwamara ibi ntabwo nabihisha nyamara abantu bamwe biwacu ntibabizi ariko ubu kugeza kano kanya ndabivuga kuko ni kimwe mu bigize ubuhamya bwanjye
hanyuma akazi naragakoze karakazi kagoye nararaga ijoro ariko impamvu nagakoze bwari uburyo bwo kurinda ubuhamya bwanjye kuko nubwo byari bimeze gutyo nari nzi ko nshobora kujya ahatandukanye nahanura nkabona imibereho ariko ntabwo bwari bwo buryo bwanjye nahisemo gutuza njya gufata umukongote bakajya bampemba nkabona uburyo bwo kubaho ni kintu cyarantushije kirangora ariko nkibamo bwari uburyo rero bwo kurinda ubuhamya bwanjye n'ubukristo kugira ngo budatakara binyuze mu bukene nangaga yuko satana mboneraho ndemera njya kurara irondo mu bintu imana yambwiye iki kintu ntacyo yari yarambwiye ntago yari yarigeze imbwira ko nzahura n'ikibazo kimeze gutyo ariko nakibonyemo hanyuma nahuye n'ibitandukanye muri iryo rondo ariko imana ikomeza kubana nanjye nariraye umwaka ngira ngo n'amezi arindwi nimba ntibeshye kuko bimaze igihe ni 2018 ndarikora riza kuba akazi kanjye nkomeza kujya senga none ko wanzanye Kigali nkaba ndimo ngira ibibazo ndakora iki wambwiye nze kugukorera ndakora iki ndahera he iranyihorera hanyuma 2019 ivamo 2020 Imana yashyiriyeho akantu gatoya kagahenge mera nk'umuntu uruhutse umutima ariko karakayaga icishirijeho kugira ngo nduhuke gato nza kubona akazi keza kampemba gudufaranga ugereranyije hanyuma nagakoza amezi make cyane hahita hazamo corona muri iyo corona niho Imana yangendereye imbwira ikintu ishaka yuko nzakora mu byukuri ikintu natekerezaga ko yambwira naga ricyo yambwiye Imana ifite ubuhanga bwo gukoresha umuntu uko ishatse kandi igakora ikamukoresha aho ashatse ikanamukoresha mu buryo ishatse nta muntu wayibaza ngo urankora ibiki nta uhari rero nanjye natunguwe no kumva isanga imbwira ngo genda sehashika ujye gusengera abantu banjye barimo barapfa hari muri corona mo hagati yari irimbanyije ibintu bikaze turi muri guma mu rugo nta nzira nta ukora ku wundi ariko Imana kuko ibifite ikintu ishaka kugeraho ihitamo kumkoresha muri ubwo buryo hanyuma ndumvise numva ni ikibazo gikomeye nk'umuntu uzi itegeko uko bimeze nk'umuntu ugomba kubahiriza iryo tegeko ndakadiriya ndavuga ese ndabona inzira nta cyangombwa kimpesha inzira yo guhita ndasenga mbwira Imana ni rero ubu none dore urimo kumbwira ngo ningende ariko nta nzira ihari ubwo rero nta nzira ihari no gukora ku muntu ngo ndamusengera ntabwo bikunda njyewe ndemera kugenda ariko kugeza kano kanya nta buryo buhari bwo kubikora rero unkundire nari ndimo kubwira Imana unkundire ngusaba iki kintu ntabwo nanze kubikora nzabikora rwose ariko nyemerera COVID nirangira nzagenda sehashika nzagenda kugukorera umurimo Imana ntabwo ari ingome yumvise icyo nyisabye nta kindi kintu yangoyeho iraceceka numva ko nyine ubwo yandohoreye numva ko yanyumvise numva ndishimye kuko urumva nari norohewe hanyuma korona irakomeza murabizi ko yatinze nta hantu itageze noneho mu gutinda rero hahandi nababwiye mu cyaro mpafite famiye nahasize umubyeyi ni umumama kandi arakuze aramamagara arambwira ati ndarwaye ampereza impamvu zigera kurenye yanyerekaga zituma nemera kumutabara nk'umukristo nk'umukobwa wari ufite indangagaciro ndatekereza sanga ni njye wakeneye njye ndi kadete mu rugo iwacu nta wundi muntu wari uhari n'ubu nta uhari ariko icyo Imana ishaka aba ari cyo cyubahwa aba ari cyo kigerwaho ibindi ubundi hanyuma narakomeje ambwira asaba kumutabara impamvu ze ndazumva nk'umuntu nyine ufite indangagaciro na kirazira nk'umuntu w'umukristo ndazumva impamvu hanyuma nkomeje kuzumva rero
ndavuga nti reka fata umwanzuro numvaga nyine ko ari jya ugomba kumutabara nkajya kumurwaza kuko yararwaye ariko nkibuka yuko hari imana yavuganye nanjye nkibuka yuko akazi kanjye kari muri Kigali narateze byari bigoye cyane gutega birangora nkora urugendo rurerure ariko njya gutabara umubyeyi nico cyari kinjanye nge nagiye mvuga ngo ndamara ya mezi atatu kuko umubyeyi yarafite imiti bamuhaye kandi agomba kunywa yitaweho hanyuma ndavuga na iyi miti amezi atatu mwitayeho araba yakize ibyo nibyo nitekererezaga nk'umuntu numvaga nzabyubahiriza ariko ntabwo byakunze ntabwo byagenze nkuko nabitekerezaga hanyuma naragiye ngerayo ndamufasha nyine nk'umubyeyi ndakora akazi ninjira mu mirimo bisanzwe nk'umwana mu rugo hanyuma rero amezi atatu arangiye cya gitutu cy'Imana kirongera kinzaho nari nasenze amasengesho y'iminsi irindwi ngeze ku munsi wanjye wa kane niho umuhanuzi yaraje arampanurira arambwira ati wamanutse ntakubwiye nyamara ujya kuzamuka njyewe nijye wari wakubwiye ubwo rero wamanutse nakubwiye nzagusubiza i Kigali nuko ubwo buhanuzi bwavugaga numva ivuze numva ngize no kuyizera kuko ijwi ryayo ndaryumva ndabyumva ndabishyikira ndanabisobanukirwa ariko muri gihe harimo umugambi n'ubundi wo kuzagaruka gusohoza icyo twavuganye kuko ubusanzwe kuri jyewe kuzarira egare inkoni ibyo numva tari ibintu natindaho ndabimenyereye ako singifite no gushaka kuzarira ahubwo hubahwe ikimana ishaka ko kigerwaho hanyuma ndahatinda hanyuma matinze rero irandakarira indakariye yancishije nanone mu bindi bintu bikomeye ntari bwinjiremo kuko ubu ndi buvuge icyo ngambiriye kuvuga cyangwa ndi buvuge icyo yasabye kuvuga hanyuma inteza ibitandukanye biremereye bitandukanye nibyo yanteje mbere ikanabimbwira ikambwira iti ni jye ubikoze ndababara ariko kubisporta birananira biba birebire birangora mu buzima busanzwe no mu buzima bwa Gikristo nkibaza impamvu ntabwo nabyanze kugukora ko kuki ubangukana inkoni ariko nuko nyine umuntu wese aguma uko yahamagawe nuko nguko bibaye hanyuma byaje kurangira rero nagize uburwayi nicyo kintu numva gisa nkaho cyubakiyeho ubuhamya bwanjye nagize uburwayi ariko ubwo burwayi butangira bwari nk'ubusanzwe mbanza kubana nabwo muri za ntambara zanjye zitandukanye numva ndabwihanganiye hanyuma iza kunsura irambwira ngo kubera yuko wanze kunkorera ukaba warahinyuye imvugo yanjye ukaba ungayisha rero ngiye kuguteza ikibazo gikomeye ngiye kuguteza uburwayi hanyuma nimara kuguteza uburwayi ndabizi uzazamuka ugenda i Kigali uzajya gukora ibyo nakubwiye kandi uzakizwa nuko uzajya uba wabikoze uko uzajya usengera abantu banjye niko nzajya ngukiza ndabyumva ariko kubera ko imvugo y'Imana iraremereye numva bishobora kuzatinda wenda indwara ntihita ibanguka kumbi yabivuze yanabikoze nagize uburwayi bwo mu nda ngira uburwayi bita miyomi ni ibibyimba bakunda kuvuga ngo ni ibibyimba by'abagore nuko nyine bimeze biza byihuse bihita bishisha birakura inda yangira byimba noneho aho ntuye ku musozi w'iwacu urumva nari umukristo abantu urabyumva nawe kubona umukobwa indira byimbye njyewe ni njye waruzi ibyo mbana nabyo ibyari byo ni njye waruzi ibi bintu bimbaho ibyari byo nta muntu nabwiraga ngo yambwiye gutya igiye kungira gutya oya ntabyo nigeze hanyuma mbana nabyo byafashe mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka turangije hanyuma bihita biba bibi cyane bigera ku rwego bizajya bifata bikantu isereri muzunga
ariko yavugana nanjye ikambwira iti nzagukiza nunkorera. Hanyuma byaje kuba birebire, urumva naragerageje ndivuza kuko njyewe abaganga nta kintu pfa nabo. Naragerageje ndivuza bashyira mu na bazana ibyuma kunyuzaho bagasanga ni binini, bagasanga ni byinshi. Umunsi wa mbere nivuza byari bimaze nk'icyumweru bifashe, ariko bifata ku rwego rubi nk'uko nabivuze. Umunsi wa mbere nagiye kwa muganga birabagora kubibona kuko hari satire dosate, barantarasfera banyohereza ahandi babifitiye ubushobozi, basangana ibibyimba byinshi. Hanyuma kubimbwira birananira, kubyumva kubyihanganira birananira, mpita nibaza ni iki nagucumuyeho gituma umpana bingana gutyo. Ndangije nabwo barantarasfera CHUB ni ibitaro bikuru bya hariye Huye, barantarasfera ndagenda nabwo basanga ni byinshi ni binini. Ariko uko bagenda bampererekanya bambwiraga ikintu gikomeye, ntabwo nigeze ngisporuta n'umunsi wa rimwe, ariyo mpamvu nagize imbaraga ndavuga ngo Imana ni nkiza, nzatera intambwe nzayikorera. Ndimo ndahigura umuhigo rero kubera ko Imana hari ibintu byinshi yankoreye uhereye icyo gihe. Aho ngaho CHUB umudogiteri wabibonye yarambwiye ati tuzakuramo iterisi. Ndabitekereza ngira ngo sigewe babibwiye, numva ngize ikibazo, mera nk'umuntu ugize traumatisme imbere ya muganga, biramugora kunkorera kasaringi, ariko nyine nagombaga gukomera uko byagenda kose, byari bimbayeho ariko impamvu nari nyize. Hanyuma n'umutima ushenjaguritse birananira kubyakira, nkomeza kwikurikirana, banyandikira imiti ihenze, ariko nyine Imana ikayima. Buriya ndashimira abantu Imana yakoresheje muri icyo gihe, ntabwo navuga ngo ni imbaraga zanjye zamvuje, Imana yanyuze mu bantu iramvuza kubera ko biri mu nshingano zayo ako yakoresheje abantu. Rero hashimwe Imana kubw'ibyo, icyo gihe yabanye nanjye nta kintu nari ifite navuga ngo ndifasha, ariko yanyuze mu bantu irafasha kubw'umugambi wayo. Hanyuma ndavurwa, ariko kwa kuvurwa ndembye cyane mbabaye kuko nari ndi ku rwego nirirwaga ndibwa nkarara ndibwa, nyine ibintu Imana irimo ishyiramo imbaraga. Rero yashyizemo imbaraga, ndababara kugira ngo nkunde mve kwizima, ariko byari bigoye kubera urwego uburwayi bwarimo bugeraho. Hanyuma nza gutaha nsubira mu rugo, urumva icyo gihe nari ndwariye ahantu ku mushuti, byari binyoroheye kwivuza nturukayo. Hanyuma nza gusubira mu rugo, shyira ubwenge ku gihe, ndavuga ni nge ndapfuye, none se ko pfuye biragenda gute? Icyo gihe ikibazo cyari gihari, nta nubwo nari ngihuje n'umuryango, ni jye jyenyine. Rero ndavugana ariko mutima wanjye dukora inama turayikora, twanzura ko ngomba kuzamuka nkajya i Kigali. Umunsi nazamutse nkajya i Kigali, nahuye n'umuhanuzi i Muhanga mu nzira ngenda, nanjye sinzi ukuntu Imana ibigenza, byabaye ngombwa ko dukubitana ariko mu buryo ntazi ukuntu nabisobanura. Nsanga umuhanuzi anzi cyane, ambwira ibintu nka bya bindi yambwiye, ambwira urugendo ngiye kugenda rw'i Kigali, ambwira akazi k'Imana ngiyemo, ambwira imibereho, ambwira uburyo, ambwira ibintu byose. Imana irabyestara ibimbwira kugeza kano kanya, nibyo ndimo kunyuramo. Hanyuma nakomeje urugendo, nuwo munsi nyine wo kuza i Kigali, njyewe numvaga ntago narinze aho ngiye, gusa hari umushuti wanjye nari nahamagaye ndamubwira ni rero nadasize kuza i Kigali, ariko mu mutima hari harimo gukorera Imana kugira ngo ndokore umubiri n'ubugingo, kugira ngo nkore bya bindi, ako nta hantu nari fite ndimo kujya. Imana irambwira iti nzakubonera ubuhungiro. Icyo yavuze yaragikurikiranye kuko ngera i Kigali nahitiye ahantu bisa n'akazi, ariko bwari bwo buryo akazi ndagakora muri ubwo buryo ndwayemo, ndihangana nkajya ashinyiriza nkagakora mbabaye, ariko
nari ndi kuri tageti yo gushaka gukorera Imana noneho numva ari neza numva mbihagazemo akazi birangora kugakorana n'umurimo w'Imana ariko mbibamo hanyuma maze gushyira ubwenge ku gihe nafashe umwanzuro ndavugani rero kuko nubundi gitutu ntabwo cyamvuyeho ijwi kurindi rimwe rikavaho irindi riza jya mu murimo wanjye bundi byari ibintu bikomeye cyane hanyuma akazi ndagasezera kuko ntabwo karakazi kari kunyemerera kujya hariya no gukora umubosi yubahwe nabyo narakadire ndabireba ndavugane ntago nabihuza reka ngasezere hanyuma ntaragoringa ariko nkore umurimo w'Imana kuko nubundi ndimo ndashira ubwo uko byabaga ndimo gutinda niko byagendaga bigera ku rwego rwo hejuru bikura byari bigeze ku rwego abantu b'ababyeyi barabyumva uburyo indayo nkamo byaronkaga kuko urumva kuboko kw'Imana kwabaga kubisunika cyane kugira ngo bimbabaze hanyuma nibimbabaza mfata umwanzuro Imana iratubwira ariko umwanzuro bari uwacu hanyuma naje rero gufata umwanzuro ndavuga nti mana noneho ndabyemeye ndemera kugenda akazi ndagasezera hanyuma ndavuga nti ubwo ndajya he wambwiye kuzambonera ubuhungiro Imana ntabwo nzi ukuntu ibigenza yamuje n'umukobwa turabana ariko nta ruhare nabigizemo niyo gusa turabana tubana neza muri iyo minsi namugezeho ndwaye kugeza igihe mvuga ngo reka njye kwivuza kugeza igihe mvira mu bitaro arandwaza mu buryo bwose ariko ntaraharenga ubwo nageze kuwo mukobwa nunguka izindi mbaraga ndavuga nuko byagenda kose reka ninjire mu mugambi w'Imana hanyuma natangiye kubwira Imana nti rero sehashika nta muntu mafite hanyuma ubwo nta muntu mafite rero kuhagera birangoye wiyaranje ushakira uburyo ndi buhagere hanyuma nkora icyo ugomba konkora umugambi w'Imana kuri je sehashika kwari gusengera abantu baho kuko yambwiye ibintu byinshi cyane bitandukanye ntari buvugire hano kuko nibanga ry'umurimo wa sehashika ariko byari ngombwa ko mbikora iyo sehashika niyo yankubitishije inkoni nyinshi kandi ni nayo yanzamuye kuza muri Kigali rero naraje ndayibwira nti wiyaranje ushakira uburyo ninjira sehashika kuko njyewe nta buryo nabona nta shuti nta muntu mpazi wiyaranje hanyuma naje kubona nimero ndazihamagara nimero za bamuza n'uwundi ahabwa umugisha umupasteri wanyakiriye aho ngaho mu murimo w'Imana waho hariyo groupe isenga nkimubwira ngo naturutse aha naje ku mpamvu zinizi yanyumvise cyane kubera ko byari bishyigikiwe n'Imana nari nayibwiye nti twumvikane nimba uhagurukije umuntu ukabutumye umuntu ujye umuha n'ibikwiye byose ujye umuha uburyo bwose kuko twebweho tugomba kugendana nawe rero ishakira inzira njyewe ndananiwe nari nabuze uburyo nari nagerageje mu buryo ariko iza kumbonera uburyo banyakira kandi bitagoranye kugeza kano kanya numva mpumeka umwuka bitewe nuko yangiriye ubuntu hanyuma ndinjira sehashika ndagenda ndakora umurimo nkuko yabigambiriye mu mbaraga nkeya nari ifite muribuka ko navuze ngo yari yarambwiye ngo uko nzajya ngenda mbasengera niko nzajya ngenda nkira jyewe natangiye kujya sehashika ndi ku rwego rwo kugenda nunamye ubusanzwe abantu bambwira ko ndi muremure jye ntabyo niyiziho sinzi nimba ari n'ukuri sishaka no kubimenya ariko nayo naratangiye kugenda nunamye ku mpamvu z'uburemere bw'uburwayi nari ifite hanyuma natangiye kwinjira muri uwo murimo wo gusengera abarwayi nunamye mpagera nunamye navugaga iminota itatu nkabanza nkaruhuka navuga iyindi itatu nkongera nkaruhuka umugambi kwari gusengera abarwayi natangiye gutyo umunsi wa mbere ndabikora birangora naratashye ndyama icyumweru cyose uwundi munsi nsubirayo najyagayo kuwa gatatu buri wa gatatu nkaba ndimo kujyayo uretse kubuhaciyemo kuba ndwaye noneho kuko ndaza kubibabwira ariko nubundi misiyo yanjye ntabwo yari yarangira iracyakomeje kuko ndacyategereje kwizambwira ngo misiyo irarangiye niko yambwiye
rero nkajyayo buri wa gatatu uyu munsi kuwa gatatu najyayo nkazongera kwegura umutwe kuwa gatatu ndi busubireyo n'ubundi ndembye cyane hanyuma nabikoze ukwezi mbikoze ukwezi ntangira kugenda nemye ntangira kugenda nunamuka ntangira kuba abandi babyina nanjye nkabyina ntangira kumva ndimo nanjye ashaka guhimbaza ibyo bintu bimbera igitangaza kandi binyuzuza izindi mbaraga zatumye noneho nkomera umutima ndavuga ntubu nijye n'umurimo w'Imana hanyuma ariko muri ibyo muri ubwo buryo nakoreragamo Imana yavuganaga nanjye ikambwira iti jyewe Uwiteka nzinjirana nawe kwa muganga hanyuma ubwo nabaga ndimo nyibwira niko numva ndembye ko numva apfuye wamvuye ikansubirisha aya magambo ikambwira ngo nzinjirana nawe kwa muganga kandi nzasohokana nawe iyo yambwiraga gutyo numvaga muganga nyine nkumva nyine ko byanga bikunda n'uburwayi bwa muganga ntabwo ari uburwayi buzijyana numvaga kizakoresha abaganga uko byagenda kose nuko nabyiringiye hanyuma nakomeje gukora umurimo w'Imana ariko ntangira no kwivuza mu buryo bwanjye bwo kwivuza byarangoye kuko ku rwego narindiho n'umufuka wanjye uko wanganaga ntabwo byari byoroshye ko nivuza kandi iriya ni indwara ikomeye isaba iminsi isaba imiti isaba amafaranga ni indwara ikomeye ntabwo wabyumva sinifuje ko wabigira ni bibi cyane mu buzima ariko birakomeye cyane hanyuma nta mafaranga nari ifite mbwira imana nti rero ndagomba kwivuza uko byagenda kose bizagenda gute ko nta kintu ndiho wowe huri data mvura cyangwa mvuze yari yaravuganye nanjye iki kintu ndi bukivuge ntago ndi bukigira ibanga yari yaravuganye nanjye ngo hari akazi ifitiye kandi kazajya kantunga ikintu cyari kingoye njyewe kwari ukwemera guhagarara mu mugambi w'Imana ibi bintu iyo mbigezeho numva nuzuye ibyishimo kuko ukuntu dutekereza Imana ntago tuyishyikira ariko Imana ibishaka yuko tuyitekereza mu buryo tuyumvamo nyamara biratugora ariko ntibiri na kure yacu njyewe ndi umugabo wo kubihamya ubwo navugaga ngo mvuza mpa amafaranga nari mbizi ko ifitanye nanjye iryo sezerano ry'uko ifitiye akazi izantungisha ariko ninemera kuyikorera hanyuma ariko sinarinze akariko kuko na niyo najyaga gukora ku kintu ngo nkore njye nkunda gukoresha amaboko mu buzima bwanjye busanzwe ni nayo mpamvu nababwiye haruguru nemeye kunyura muri ka kazi nababwiye ntabwo nkunda kubaho ntafite ikintu nkora nkunda kubaho ufite ikintu nkora ariko icyo gihe ho ikintu cyose nageragezaga gukora yarabyangaga ikambwira kora ibi hanyuma bikanangora kubaho ntakora bikangora kubyakira ariko nyine hubaho imvugo y'Imana icyifuzo cy'Imana aba ari cyo kigerwaho umugambi w'Imana wubahwe hanyuma burya hari igihe umuntu yanga kubikora abishaka ariko akabikora kuko yibishaka ubu kugeza kano kanya numva ninjye n'umurimo w'Imana ninjye n'umugambi w'Imana ariko bivuye ahantu hakomeye hanyuma yaje kwishyiriraho ako kazi reka mbivuge kuko nabonye ko iki kintu abantu benshi cyane abantu b'Imana ntabwo tugishyikira nanjye muri abo ndimo ariko ubu kugeza kano kanya ndabishyikira ibintu byose bikorwa mu buryo bw'Imana mu buryo bw'umuntu ntibikunda ariko mu buryo bw'Imana ibintu byose birashoboka nari ndi mostaragoringa mvuga ngo mvuza Imana indemera akazi bwari uburyo bwo kugira ngo inyereke ko bishoboka ngiye kumva numva telefoni irampamagaye ariko iturutse kuri wa murimo w'Imana wanjanye sehashika kuba naremeye kujya sehashika byambyariye umugisha kandi mu buryo bugaragara mu buryo bufatika hanyuma telefoni irampamagara barambwira bati twashakaga umuntu turwariza umurwayi kandi nta wundi muntu twabona cyane ko tuhamenye yuko waturutse mu majyepfo ari cyo kintu kikuzanye ubwo wabyiyemeje waje ukaturwariza umuntu ukanaprofitiraho kumusengera uyu muntu yari afite ikibazo cyo mu buryo bw'imitekerereze yari ari kwa muganga ariko nyine akeneye muganga
mu buryo bwo mu mutwe hanyuma ndabyemera kuko nyine urumva ni domaine yanjye nahise mvuga nti ni domaine yanjye reka ngende mbikore noneho najyaga mbikora ku buntu gusa ngiye no kubikora mpembwa numva nakandi kantu kanyongeyemo imbaraga ngira imbaraga nkunda bya bintu Imana irimo inyinjizamo sindi bubihishe byari ubwa mbere nkoreye amafaranga menshi ariko ndavuga nti bindabikesha Imana bamaga amafaranga 10,000 ku munsi kandi ntabwo yari makeya nayo nifitiye ikibazo cy'uko ndembye nkeneye kuvurwa ariko Imana yari ibingereyeho nari nkeneye n'ibindi ariko icya mbere kwari ukwivuza no kuvurwa hanyuma ndagenda ndakora akazi Imana irashyigikira bari babwiye umurwayi ko azamara amezi 2 kwa muganga mu bitaro urumva ntago byari neza mu mutwe hanyuma ayo mezi 2 rero nge najyanye kwizera ndababwira nti amezi 2 ni menshi ku mpamvu z'ukuntu nari mfite kwizera ku mpamvu z'ukuntu nari nzi umuhamagaro wanjye umeze ku mpamvu z'ukuntu nari nzi ikingenza muri Kigali naravugaga nta mezi 2 ni menshi ahubwo icyumweru nicyo kinini ndabibabwira ntabwo nabibahisha uyu muntu twabanye icyumweru kimwe baradusezerera turataha twatashye akize kuko abaganga nibo badusezereye hashimwe Imana yabanye nange icyo gihe ku mpamvu z'uyu murimo rero ibyo bintera kumva nkomeye kuko nahise mpinduka umurwaza nk'akazi noneho atari ugusenga gusa ahubwo ari ugusenga no guhembwa hanyuma ibyo nabibayemo uwo nguwo arataharakira haciyemo nk'ukwezi bamamagara ku wundi gusa nabwo nari ndembye ariko uwo wundi ndagenda nawe twamaze iminsi 12 ariho hantu nakuye ubushobozi bwo kwivuza ku mana ntihakenewe ubufasha bw'umuntu singombwa famiye ku mana singombwa abavandimwe imana yonyine irihagije ikiba kigoye nukwemera gushyira ibirenge mu mugambi wayo gusa hanyuma icyo gihe nahakuye amafaranga yangiriye umumaro ninjira kwa muganga bankorera operation kuko operation nyine byari ngombwa hanyuma byarangoye nyirizina rero mu burwayi bwanje namaze icyumweru mu bitaro ariko kubagwa byari ibintu bikomeye cyane bankuyemo ibibyimba 12 binini ni ibintu bikomeye cyane kubyumva ku buryo n'ubu na kano kanya iyo mbitekereje nka nireba uko nari meze icyo gihe ndiyizi n'ubu nabwo ndiyizi numva bintera kumva ngiriye Imana icyizere ukuntu gukomeye byari bikomeye cyane kuko ahantu hose nivurije bambwiraga yuko bazakuramo iterisi ngende umukobwa nkuko nabibabwiye kandi mu masezerano Imana itanga nta na rimwe yanyimyemo ubwo nta na rimwe yanyimyemo rero byanteye kurekara makumana nkavuga none ndarwaye ubu burwayi ni we wabuzanye ubwo ari we wabuzanye rero ubwo iterisi yangura yikunze ubwo yikunze si ubwa mbere wabuntwaye ikintu nkunze nayo yijyane byarangoye cyane kubyakira ibi bintu ariko byaje kuba ngombwa ko ngera ku rwego rwo kuyibwira numva mana ikintu cyanjye cyose ukunze urakijyana nimba nayo yikunze nayo nta kibazo yijyane ariko twumvikana hari ibintu twavuganye ndacyabitegereje kandi ubwo nkibitegereje nziko bizaba uyitware ariko witeguye no gutoshya iyindi nari mfite kwizera ko bazankuramo iterisi rwaye Imana igashyiramo iterisi nzima ibyo bintu ntibishoboka nta nubwo bibaho ntabwo n'urugingo rudasimburwa n'urugingo rutagira rutamera ntabwo rutoha ntabwo batera murundi ako njyewe nahisemo kubwira Imana ngaho yijyane nta kibazo rwose nta kintu na kimwe kizongera kunteranya nawe ubwo nari imaze kugera ku rwego numva afite Imana ho umutabazi mvuga ngo uko byagenda kose ni njye n'Imana kuko nabonaga nta bundi buryo nta yindi nzira ni njye n'Imana nce hirya turahura nce hino turahura nta bintu rero nari ngikeneye byo kujya kujarajara cyangwa guhaka numvaga nubundi ngomba guhagarara muri uyu mugambi ndakomera ndavuga nti noneho reka nkomere ku ngufu hanyuma Imana ibone ko nakomeye ibasha kuyikiza
cyangwa se ikayikuramo ikanatoha. Ibi ngibi byari mu mutima wanjye, nari ifite kwizera gukomeye. Hanyuma nk'uko bambwiraga ngo nukuyikuramo, nateye intambwe ninjira kwa muganga, hanyuma ndasinya. Ninjiye kwa muganga kuri zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu, kwa gatanu, yego zirindwi z'ukwa gatanu, esheshatu z'ukwa gatanu, bambaga kuri zirindwi. Ariko buri buke bambaga, njye w'ahantu hose narasinyaga iterisi muyikuremo, muyikuremo, muyikuremo. Numvaga ntabwo bwari ubwiyahuzi, ahubwo numvaga ari intambwe yo kwizera kwanjye gukomeye. Numvaga afite izindi mbaraga, numvaga afite Kristo wuzuye, ufite wujuje ubuziranenge muri jye, nkumva arabyibushye cyane muri jye, nkumva sinzi ukuntu nabibasobanurira, ariko numvaga icyo ngicyo, icyo ndi gushaka kuvuga nabuze uko mvuga, nicyo numvaga. Numvaga Imana ibasha kuyitohesha. Hanyuma ngasinya, ngasinya, ngasinya. Ariko ku idosiye nk'uko mubizi haba hariho umwirondoro w'umuntu, kuko nirondoye ko ndi umukobwa, umuganga wese usomye agasanga ndi umukobwa, yareba hepfo iterisi tuzayikuramo. Iki kintu kiragenda kiraremera, nta pressure nigeze shyiraho Imana, nta marira nari ngifite, ntabwo nari fite gukomeza kuyibwira ngo ngibi nibi nibi, oya, agapira nari naragashyize hasi, ahubwo mvuga ngo hazakora ugushaka kwawe. Sigaye mvuga ngo noneho iyi iterisi iragiye kukuyikunze, birashoboka ko hari ikintu ushaka kwigisha abantu bawe bakubaha, cyane ko ari nako yanganirizaga ikambwira iti ubundi se ubwiwe n'iki, ubwiwe n'iki, ubwiwe n'iki, ubwiwe n'iki. Iyo yambwiraga ngo ubwiwe n'iki, yari ifite ibyo irimo kumbwira. Hanyuma ubwiwe n'iki rero iba nyinshi muri njyewe, iratsinda, iganza intege nke, iganza gushidikanya, iganza ubwoba, hanyuma ntera intambwe ndavuga nti reka sinye. Muri kwa gusinya rero abaganga bagira ubwoba, ntabwo nzi impamvu babugize, gusa hashimwe Imana, kugeza kano kanya Imana ishimwe. Kuresha nijoro mu masaha 5, shyira ubwenge ku gihe nk'umuntu ubana n'Imana, nk'umuntu usenga, nk'umuntu uzi imvugo y'Imana, nk'umuntu uzi imikorere y'Imana. Nubwo ntayizi bigiye kure cyane, ariko Imana turabana nk'uko namwe mubana, nanjye turabana. Hanyuma shyira ubwenge ku gihe nari ndyamye, bambwiye bati kugeza saa sita z'ijoro niho niwongere kugira ikintu urya. Hanyuma nshyize ubwenge ku gihe ndatekereza, ndavugana ariko mu gitondo barambaga, none se ko bari bumbage harya ubundi ni ibiki? Abantu bose twari kumwe mu bitaro batuje, njyewe nkanuye, ariko atari ubwoba bubintera, ahubwo numva ndimo kubyumva neza, ndimo kubikurura. Ndangije ndavuga nti reka nsenge mbwira Imana iki kintu. Mu bintu nabwiye Imana, mwibuke ko aho se hashika niho nakoreraga umurimo, ni naho navuriwe, niho narindi. Hanyuma ndavuga nti Satani ajya ahora, nshobora kuba ndyamye kano kanya nkabasinziriye, ariko aha hantu twahakubitaniraga birashoboka ko hari abantu benshi namwambuye umugambi we, nawudobyaga uko byagenda kose, narindi hano mpanganye nawe, aha nta rukundo rwanjye na Satani ruhari. Reka nivugire ku Mana, ndayibwira n'Uwiteka, aha hantu urabizi ko ariho nakoreraga umurimo, aha hantu niho ibirindiro byanjye na Satani biri. Byanga bikunda hari imigambi yiwe napfobeje, ubu kugeza kano kanya rero nta muntu ari bungirire. Ubwo nta muntu ari bungirire, ngiye kugusaba unyemerere uhereye kano kanya, uze aba ari wowe unyibagira, uze ushushanye ahantu bazabagaje kuko bazambaga. Iterisi narayikwemereye sinakwisubira, uko niko nabwiraga Imana, iterisi narayikwemereye sinakwisubira, ntabwo nasubira kucyo naguhaye. Nimba uyikunze yijyane, ariko rinda inyama zindi zanjye kugira ngo Satani ataza akankoraho akazi nk'uko nanjye narindimo mpombya ibyiwe, ataza akankoraho akazi agahora inzigo kuri jyewe, ugasanga ubuzima bubigendeyemo. Aho nasengaga gutyo, imbaraga nyinshi z'Imana zirafata, ntangira kwinjira mu buhanuzi, ntangira guhanurira abantu, nari ndembye, ariko ntabwo itinya kugukoresha uko biri kose, nkora umurimo nk'uko bigomba, nk'uko ngomba kuwukora, ntegereza finali y'Imana. Mu gitondo
cyo ku itariki 7 z'uko kwezi kwa gatanu mu masaha 12 abadogiteri bari bangezeho abadogiteri 6 babahanga bangeraho baza kundeba cyari igitangaza gikomeye nabonye muri icyo gitondo cyatumye mvuga mbwira Imana mu mutima ndavuga n'Uwiteka ndakubonye mbonye yuko ushobora rwose gukiza mbonye yuko ushobora kurengera burya wabikora kuri izi impamvu rero nanjye nzagukorera habaye iki kuri izo tariki 7 izo saa 12 abadogiteri 6 babiri ku ruhande rumwe abandi babiri ku rundi ruhande abandi babiri ahagana mu mirambizo hanyuma umwe warubayoboye yarari mu mirambizo ibi bintu narabikunze cyane nabonye igisa na defile y'Imana nabonye uburyo Imana irindamo abantu bayo nabonye ukuntu itabara naho byaba ari kuri finali niyo mpamvu ibi bintu nafite kubiceceka cyangwa ngo mbyihererane ubu umugambi w'Imana wubahwe umuganga wari ubayoboye arampamagara mu izina arambaza ati Alexandrine nditaba ese na mahitamo yawe ko tugukuramo iterisi njye w'iki kibazo yambajije namubonaga imbere yanjye ko ari w'ukimbajije ariko mita ninjira mu bundi buryo bw'umwuka bw'Imana nsanga ntabwo ari w'ukimbajije kuko nari maze igihe kinini cyane mpura n'abaganga ariko bakanyemeza ko byanga bikunda bazayikuramo hanyuma arangije we azana ijwi ritandukanye n'iryabo nyamara nari naraye nanasinye n'ikinyabazantera nagisinyiye amahitamo yanjye naho yarari umutima wanjye wari urinzwe rero ndangije numva ijwi ryiza mpita numva mishuriwe ko atari umuntu bivuze ahubwo ko ari ijuru rivuganye nanjye ndikanga cyane ndavuga ni kumbi ijuru ririmo riravugana nanjye kumbi njyewe ndikanuriye gusa ndacecetse noneho mera nk'umuntu ukenyereye kuvugana n'ijuru ndavuga ni noneho reka nyenyere ndibwize ukuri uku niko navuze maze gushyira intekerezo ku murongo maze kumenya ko atari umuntu urimo kuvugana nanjye nubwo ari we wari uhagaze imbere yanjye ako yari arimo ambaza ibintu atari we ubwe ahubwo ari Imana irimo ishaka kuvuguruza imigambi hanyuma ndangije ndamubwira ni hoya ntabwo ari amahitamo yanjye asaba kumusobanurira uko byatangiye asaba kumusobanurira inzira yose byaciyemo abaganga tumaze kuhura arabisaba ndabimubwira hanyuma kubimubwira arangije arambaza atese ubuturamutse duhisemo kutayikuramo hanyuma tugakuramo ibibyimba byawe byonyine nuko yambwiye wabyemera numva ni rya juru rukivugana nanjye ndavuga nti byanga bikunda aha hantu hari mu Imana reka nikirize kandi nemere ndamubaza nti se ibyo umbwiye birashoboka ko mwabikora kandi ababanza bari baramakaniye ko batanagerageza ko iterisi yanjye yaboze ikibyimba cyegeranye n'ikindi cyegeranye n'ikindi bana binyereka muri mashine nanjye nkabibona ngeraho ndababohora ndavuga nti rwose muzayikuremo nta kibazo ariko aho muri icyo gitondo siko byari bikimeze ndamubaza nanjye nti sibyo mbajije birashoboka ko mwabikora arangije arambwira ati birashoboka rwose hanyuma nahise ashyira amaguru hasi kugira ngo ashyigikire umugambi w'Imana kuri jye nabonye Imana ivuguruza umugambi w'abantu nabonye Imana ivuguruza umugambi w'umwanzi kuko ntekereza ko iyi yari risque nari mfite ariko ubu kugeza kano kanya ndabashimira Imana ko iterisi ndayifite ibibyimba byarashize igisigaye Kristo arimo aranyondora ntabwo uburyo akoramo byoroshye kubushyikira kuko kugeza kano kanya nta kintu ndi gukora nubwo ndimo kubishaka gukora ariko niyintunze hanyuma uburyo inyondoramo nibanga rikomeye nanjye sinamenye uko bigenza ariko ndi kubona ari neza hanyuma ndakomeza baranjyanye kunjyana kumbaga ikinya bati ntabwo icyo wasinye ari cyo tugutera nabonye Imana ibikora hanyuma bamvuye gisirimu abantu b'Imana bubahwe hanyuma kwiseta Imana yabanye nanjye birashoboka ko Satani yari kwigaragambya agakora ku mubiri ngakomereka nkaba ndi kugendana ikibazo gitewe na bya bindi byose navuze haruguru ariko ubu kugeza kano kanya nta deni Imana ifitiye niyo mpamvu umutima wanjye wemeranya n'umwuka wo muri wo ko nkwiriye guhaguruka
ngahagarara ku maguru yanjye abiri kuko ibi ngibi byambayeho hari n'abandi birimo kubaho ariko badafite kwizera nk'uko nari ifite kuko niyo yanganirizaga yarambwiraga iti ubwiwe n'iki ko ntashaka kugukoresha kuri babandi bashobora kuba badafite iterisi ariko bafite isezerano ryo kuzabyara ubwiwe n'iki ubwiwe n'iki ubwiwe n'iki hanyuma mbonye ku Imana inkoreye iki kintu bambwiye bati iterisi yawe ntayo twakuyemo mu byukuri ibibyimba 12 narabyirebeye mu ndobo byari binini cyane ni ibintu ubwonko bwanjye ntabwo bubishyikira ntabwo nakagombye kuba nkizamura umwuka ngo mvuge kuba ndi kuvuga n'ubuntu Imana ingirira ni inyongezo ni ryasezera ni ryajambo Imana yamvuzeho ubu rero kugeza kano kanya indi mu mugambi w'Imana noneho ubu ninje n'umugambi w'Imana sifite kureba hirya sifite gukebaguzwa sifite no kurambirwa Imana ni boss uko byagenda kose yakugenza uko ishaka aho ngaho ni sehashika ubu kugeza kano kanya ndacyafiteyo misiyo ntago ndayirangiza ariko muri ubwo burwayi bwanje hajemo message nshaka kubabwira kandi ntekereza ko zahindura abantu benshi ntekereza yuko kubyumva ukabyumvira byakugirira umumaro kuko baranavuga ngo intumwa ntikubitwa mu byukuri ari umuntu washatse kuvuga ibye yakwivugira ibitanga amahoro ariko kugeza kano kanya amahitamo y'Imana abariyo yubaho muri uko kurwara nagiye ngiramo message zitandukanye nyinshi bwa mbere urumva ikiciro cy'uburwayi bukomeye ndakirangiza n'ukirangije nubwo nkirwaye ariko nsanukirangije kukwaho aho ngeze ni nyuma yo kuva kwa muganga ntashye mu rugo ubuzima bwarakomeje nkomeza kubaho nyine ndwaye ndyamye biragoye cyane kuba imyenge 12 ku kantu koroheje gutyo yasubirana nakazi gakomeye k'Imana ariko nayihariye ako kazi ntago je bindeba nta n'ikintu nkiyibaza cyangombwa nuko izi ko ngomba gukira kandi nkabaho hanyuma rero muri uko kuryama ku gitanda kwanje ndi mu rugo nagiye ngira message nkuko nari ndimo kubivuga ariko message zitandukanye message ya mbere nagize yari message yitwa urujijo ku bantu b'Imana nganirizwa uru rujijo ku bantu b'Imana ntabwo nabashije guhita mbishyikira ariko ikomeza kunganiriza urujijo ku bantu b'Imana yansobanuriye ndasobanukirwa nanjye bituma mvuga ngo ntabwo nabiceceka kuko abantu b'Imana barimo barakora ibintu ariko mu buryo bujijishije bakabyubaha kandi bazi ko ntacyo bitwaye nyamara biragitwaye ariko Imana itureberaho tutareba niyo mpamvu ihishura imigambi ibintu bitari byakomera ibintu bitari byagera kure nyuma urujijo ku bantu b'Imana rero ni kubijyanye n'ubupfumu n'imiti bavuga ngo itwegereye umunsi umwe nagiye kumva numva urumva ni muri ubwo burwayi numva telefone y'umuntu irampamagaye impamagaye ni umuntu wari uziko ndwaye kandi ndembye impamagaye arambwira ati nakuboneye umuti muri nakuboneye umuti rero mutega amatwi muteza amatwi arambwira ngo ni umuti ukwegereye umuti unyegereye gute asobanurira ibyari byo andangira naho ngiye kubikura arambwira ngo genda kuri YouTube hanyuma ukirike sinibuka aho yambwiye gukirika ariko ntabwo icyo giye nari ndi online ntabwo nari ifite kubimenya hanyuma ndamuganiriza cyane ngo abimbwire urumva nk'umuntu umuti nari nkukeneye navugaga ni byanga bikunda nakira vuba nangije arambira ati ni umuti wowe wakwikorera ni umuti wakwiyahirira ni umuti wowe utari kure cyane arangije arambira ati genda ushaka ibi nibi ntago ndi bubivuge ariko yarabimbwiye arambira ati bimara ibi bikora ibi bivura ibi icyo gihe ibimbwira ni mbereho gato yuko njya kwa muganga nari ngikeneye kumva byakira ariko ntabazwe hanyuma
ndamukurikirana arabimbwira arabindangira kuko numvaga ari umuti nikoreye ndavuga nti reka mbikore ndagenda ndabizana ibyo yambwiye mumbabarira sindi bubivuge ndabizana ibyo yambwiye hanyuma mbizanye mu gihe ndimo kubikora ngo mbitunganye mbikoreshe nk'umuti ijwi nibwo ryasanze rimbwira aya magambo rirambwira ngo urujijo ku bantu b'Imana ubupfumu ngo n'imiti twegereye ibyo ngibyo uko mbivuze hanyuma isobanurira ibyari byo irambwira ngo burya na babandi ba kera babandi bakoreshaga urugimbu ngo rurya rugimbu rwabagarurwa ihene zabo rwabagarurwa intama zabo zirya ntama zabo nazo zari zibegereye rero byaje kujya bibahindukira icyaha kandi ari imiti yabibegereye ijwi rirambwira ngo amasaka rirambwira ngo urabizi ko kera bajyaga baterekera nje ndabizi uko babigenzaga guterekera bajyaga bakoresha amasaka rirambwira ngo arya amasaka nayo yabaga arayo bihingiye yabaga ari ibibegereye ni imbuto zabo babaga bakuye mu zindi byabaga ari byo bakuye mu bigega byabo none kugeza kano kanya imiti ikwegereye ubu kugeza kano kanya abantu bayobeye mu miti ibegereye urajya kumva ngo iki niki navuze ko ntari bubivuge ariko ni imiti yo mu buryo bw'ibyatsi ngo iyahirire ngo ugende ngo ukore gutya ngo ugenze gutya nkuko nyine bari bambwiye nge nari nabyemeye kuko nange numvaga nta birenze numvaga nta cyaha kibirimo nibyo niyahiriye hanyuma kumbwira ngo bigenze gutya ubwo numvaga nta kibazo nyine murabyumva hanyuma imana irambwira ngo narya amasaka yabagara yabo yabagara imbuto zabo bikuriye mu bigega byabo ariko byabaga ari ibibegereye nyamara byabahindukiraga icyaha kuko babikoreshaga mu bupfumu no guterekera byabahindukiraga icyaha wowe rero sinemera yuko ibi ngibu bikoresha ahubwo bwira abantu banjye bave mu rujijo irambwira ngo ubirebye ntacyo byaba bitwaye ariko umuntu wa mbere washyizeho ubu bushobozi bw'iyi miti rirambwira ngo niwe ufite icyo yayikozeho rirambwira ngo mbwira abantu babyirinde babireke kubera yuko bobo bari kumva nibyo biyahiriye ariko uriya muntu wa mbere wabishyizeho uriya muntu uri mutangaza ngo ni umuti ngukwege uriya muntu ni uzi izingiro ry'ikibazo ijwi rirambwira ngo ndangurure cyane mbwira abantu bave mu rujijo bave mu bupfumu kuko barimo barabikora ibi bintu ni abantu b'Imana barimo barabikora bazi ko nta kibazo nyamara ikibazo kirahari hagati yabo n'Imana batabizi irambwira ngo ubu muri iyi minsi umuntu ashobora kujya sinzi nimba mutanabibona umuntu ashobora kwinjira mu rusengero ukajya kumva abantu ngo kwa jinara Yesu uko niko ryambwiye ukajya kumva umuntu arinjiye yari umukristo mwiza turamuzi n'umudiakoni turamuzi n'umunyamasengesho turamuzi arahanura turamuzi n'umuvugabutumwa n'umuririmbyi w'imbere ni pasteri runaka ariko ukajya kumva arinjiye abantu bati kwa jinara Yesu abo bavuze kwa jinara Yesu bagiye mu mwuka hari icyo babonye byanga bikunda icyo babonye rero nicyo ndimo gushaka kuvuga hanyuma rirambwira ngo mbabwire ngo abantu b'Imana ngo barimo bariyandurisha ibi bintu bita ko bibegereye ibi ngibi hari ibyo bakaraba hari ibyo banywa hari ibyo bisiga hari ibyo kandi ngo ni bibegereye ariko uriya muntu wa mbere wabishyizeho yabihaye ubushobozi bw'umutongero rirambwira ngo mbabwire mbihanangirize bacike kuri ibyo bintu bacu kubiri nabyo kuko ni umugayo ni kimwe mu bintu biri gutuma batandukana n'Imana kandi bo batari babizi umuntu akabikoresha akaguma zingo aracyafite ubusabane n'Imana ariko nyirizina ubusabane bwagiye kera kubera ko hari indi myuka yamujemo hari iyindi myuka yamujeho niyo mpamvu yinjira abantu ngo kwa jinara Yesu ejo ushobora kubona umuntu yituye hasi ukajya kumva umuntu ngo ninjiye murantokesha ngo kandi ngo jyewe muranzi nyine turamuzi ariko yaratandukiriye niyo mpamvu ntafite guceceka ibi bintu umuntu wese wakoreshaga ibi bintu ntabwo ijuru rihamanya nawe gerageza ubyirinde nimba warabikoresheje ubireke hanyuma kwatura kwiza n'ukureka rero icyo ngicyo
kiri ku urujijo ku bantu b'Imana ku bijyanye n'ubupfumu rirambira ngo mbabwire ngo Satani azi yuko abarokore batinya abapfumu aravuga ngo ubwo rero batinya abapfumu reka tubashyiriraho kuraguza mu buryo bw'ubwenge uyu muntu niyesiga ibi bintu niyemera gukora ibi bintu bimwegereye arabaturamije kandi atabizi arabayitandukanyije n'Imana mu buryo nawe atazimo icyo gihe turamufite kandi wazi yuko afitanye communication n'Imana Imana iramubuze ako twebwe turamufite kugeza kano kanya ndimo ndabivuga nshaka kuburira umuntu wese ubifite mu bitekerezo uko yabikora nshaka kubwira uwabikoze ngo abireke kandi ashakisha uburyo bwose bwo kwegera Imana ngo yezwe ibi bintu kuko nta mugisha ubirimo ahubwo ni ubundi buryo bw'imikoranire na Satani numva ari aho ngaho umugambi w'Imana werekeza kuko Imana ntigambiriye ikibi ku muntu ahubwo igambiriye ko umuntu agumana n'Imana nta mpamvu nimwe rero yahaba hagati y'Imana n'umuntu niyo mpamvu ibihishura kare kugira ngo umuntu ikomeze imubone kandi umuntu nawe akomeze abane n'Imana akomeze abone Imana hanyuma ngira ngo icyo cyumvikanye ni uburyo bw'uburaguzi n'ubupfumu ariko ku bantu b'Imana barimo barabikora mu rujijo batazi ngo ni ibiki akikaburiraho ya myuka mibi ariko atazi ngo ni ibiki abantu bagashakira ubuzima muri ibi ngibi ariko atazi ngo ni ibiki ibi bintu Imana ibabarira umuntu wabikoze kandi n'ukuri kose ubwo ariyo yabivuze ikabigaragaza ntekereza ko n'ikibazo hagati y'umuntu nayo igerageza kuzagikuramo n'uyemerera ukayisanga hanyuma kuyindi message nagiye kumva numva aho nyine ni mu burwayi ubwo ni ikindi kiciro cy'indi message kuko ntago zagendaga zizira rimwe nagiye kumva numva ijwi rirerire rivugiye muri jyewe ngira ngo ni nange ubivuze ndikanga cyane nyamara nari ndembye numva ntari inkomereje nari inkomeje kuryama mu rugo nivurira mu rugo ariho nkwera imiti ntegereje kubikomere bishira hanyuma ngiye kumva numva ijwi riri kuvugira muri jye ako ngira ngo nijye ubivuze ryari rirerire numva rivuga ngo ubugambanyi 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 hanyuma ubugambanyi ndikanga ngira ngo ndavuze nongize ngo ndavuze ni mbaye nk'uwikanze sanga simvuze mbaza n'umuntu twari turi kumwe wa wundi nababwiye haruguru twabanaga ari nawe wandwaje kwa muganga ari nawe ukomeje kundwaza ndamubaza nti se ndavuze arambwira ati ntabwo uvuze ariko ntekereje neza ibyo nari ndimo nkomeza kumva ubugambanyi no bintera kubaza Imana ndayibaza nti se ubugambanyi ni gute nzi yuko umuntu ashobora kugambanira umuntu bitewe n'ibyo ashaka kumukuraho byiwe bitewe n'ibyo ashaka kumuhombya bitewe n'ishyari bitewe n'iki ese ni gute ubugambanyi ni gute irangije irambwira ngo abantu banje barimo barangambanira ese barimo barakugambanira gute ibi bintu byarangoye kubishyikira ariko imbwira ko ari abantu bayo ibi bintu ntabwo bireba babandi twita abapagani kuko ubu kugeza kano kanya ikibazo gikomeye Imana ifite igifitanye n'abantu bitirirwa izina ryayo igifitanye n'abantu yahaye ibibitsanyo igifitanye n'abantu bayikorera igifitanye n'abantu baba mu nzu yayo irambwira ngo abantu banje bakomeje kungambanira ese bari kukugambanira gute ntabwo yacecetse yaranshubije irambwira ngo abantu igende imbwira etape par etape ihera ku bahanuzi nituvuga abahanuzi ubwo ni muri rusange nta muntu ndi butunga urutoki ariko irambwira ngo abahanuzi barimo barangambanira nanjye ndi umuhanuzi ndavuga ni ubuse nanjye narakugambaniye nta kintu yansubiza birumvikana aho nari nivugiye nk'umuntu hanyuma ikomeza kumbwira ubugambanya abahanuzi turimo tugirira Imana irambwira ngo cyagihe umuntu yiteka akavuga ibintu ntabimubwiye kugira ngo yibonere umutsima n'umugati arangambaniye kuko kiriya gihe uyu muntu abibwiye azabitegereza bibure hanyuma nabitegereza bibure anteranyije nawe kuko njyewe ntabwo navuze uyu muntu nabitegereza akabibura icyo gihe azavuga ngo Imana yarambeshye abahanuzi barimo barangambanira ku mpamvu z'inda yabo hanyuma ikomeza kumbwira ubugambanyi imbwira ubugambanyi abakozi muri rusange ariko
cyane yahereye ku bahanuzi. Abahanuzi batindaho, niyo mpamvu ushaka kubwira umuhanuzi nanjye ndiwe, ariko ibyiza bifite umumaro, bifite umugisha, no guhanura hari icyo gitumye uhanura, guhanura uvugishijwe, guhanura atari impamvu zo guhaha. Kuko namaze kubabwira uburyo Imana ibasha gutungama abantu bayo idashingiye kuko wakoze. Ushobora kwicecekera kuko itavuze yagutunga, ushobora no kuvuga yavuze yagutunga. Rero ntabwo ari ngombwa ko witeranya n'Imana. Ubwo ndabwira abahanuzi bagerageze bahindure iki kintu, kuko iki kintu ni icyaha gikomeye imbere y'Imana, ndetse kiri ku rwego rukomeye uburakari Imana ifitiye abahanuzi, sinzi ko yabona ibubika. Rero abahanuzi bo muri iki gihugu cy'u Rwanda, tugerageze duhindure, kuko ibi bintu birarambiranye. Kugera ubwo nayo ubwayo twihaniza, ntabwo dukwiriye kubaho tuyigambanira. Nimba tuvuga ko Imana ari idukoresha, nimba tuvuga yuko ari bosi, dukwiriye kuyubahira imikorere yayo, tukayikorera nk'uko tugomba kuyikorera. Tutayikorera ku bw'imigati tuyikeneyeho, twemere kubaho mu buryo yaduhaye kubamo. Ibyinshi yabiduha kandi yanabitwaka, ariko tugerageze gukora nk'uko Imana ishaka ko dukora. Umuhanuzi uzabyumva kihana, Imana imuha umugisha. Hanyuma kandi kubera ko ababi bagikomeje kuba babi, nta muntu uciraho iteka. Ariko Imana irambiwe ubuhanuzi budahari, irambiwe ubuhanuzi bwo kupapira, irambiwe ibinyoma mu kanwa k'abahanuzi. Rero ikomeza kumbwira ubugambanyi mu bantu b'Imana, ikomeza kumbwira abantu bakora ibyaha mu murimo w'Imana. Ibyaha uku kuntu uza ugakorera Imana ukajya no gukora ibyaha, hari ibyaha bihagarariye ibindi byanukiye Imana. Ubusambanyi n'ubujura ndetse n'ubugambanyi yabivuze ku bantu bitirirwa izina ry'Imana. Irambwira ngo mbabwire ubugambanyi yabuhaze ku bantu bitirirwa izina ry'Imana. Nijya gukubita ntabwo izagerura, kandi nijya guhana ntabwo izaceceka. Byanga bikunda umuntu witirirwa izina ry'Imana nahindura uburyo, kugeza kano kanya nanjye ndabivuze, ariko intumwa ntikubitwa kandi sinkoze nabi, ahubwo dushaka ukuntu duhindura imikorere tubane n'Imana neza tudafitanye amasinde. Imana ibahe umugisha nimba mubyemeye. Hanyuma hazaho ikindi gice ari nacyo ndi busorezeho ubuhamya bwanjye uyu munsi, cyangwa message yanjye, ntabwo nzi kuri bubyita, ariko byose biremera. Ikindi gice kindi message yundi munsi nayo ntago byaje bikurikirana, niko nababwiye. Iki gice cyocyo nacyo kirareba abantu b'Imana, abantu bitirirwa izina ry'Imana, abakozi b'Imana, aba bantu bagenda abarokore nibo kireba. Umunsi umwe nari ndyamye nyine nk'uko nguko, ngiye kumva numva ngiye wemeze nk'umuntu urimo kugenda, numvise mbaye nk'umuntu urimo kugenda, nibona ngeze aho ishaka ko ngera. Nabonaga ngeze Nyabugogo muri gare mo ndani, hanyuma ntangira kuvuga, numva ijwi ryanjye riri hejuru, nabwo ngira ngo ndimo ndavuga, ariko nari ndyamye, ntabwo nari ndimo kuvuga, ahubwo ni umuntu wanjye w'imbere wari wajyanywe muri ibyo ngibyo. Hanyuma numva ndimo ndavuga, mbwira abantu iby'ibyaha, mbwira abantu ibyo kwatura. Iyi message ni kwivuga. Nari ndimo mbwira abantu kwatura ibi bintu babamo, n'ubundi nabyo bigendanye n'imiti, ariko imiti ijyanye no kugira ngo bahahe baronke. Hanyuma numva ndimo ndavuga abantu bacururiza ku biti, abantu bacururiza ku ibyo bacishije, abantu bafite ibyo bifashisha mu mirimo yabo y'amaboko bakora, abantu bafite gukorera ku bintu by'ibizira bashaka iterambere. Numva ndimo ndarangurura mbabwira, kandi ubwo nibonaga muri Nyabugogo, navugaga cyane. Hanyuma
abantu mbona bankozeho uruziga bashaka kumva ibyo numva babifitiye inyota aho ndabihavugira ndangije mbona ngeze ahandi hantu ruguru ya Nyabugogo mu isoko rihari naho mbona ndimo ndavuga ibimeze gutyo ndabivuga abantu bacururiza ku biti abantu bafite ibyo biringiye batiringiye Imana nyamana batiringiye gukora kw'Imana abantu mbese abantu batakarije Imana icyizere bishakira ubundi buryo bwo kugira ngo batunge kandi batunganirwe hanyuma nari ndimo kubwira abo bantu bameze gutyo ngo bihane kandi bature ibyaha hanyuma hari n'ahandi nagiye sindi buharondore nagiye ahantu hagera muri hane hanyuma ndangije mbaye nkugarutse ndabaza kubera iki ibi bikozwe kandi ubizi ko ndwaye urashaka ko ngenda irangije irambwira ngo genda ndagutumye hanyuma misiyo nukubwira abantu kwatura ibyaha irambwira ngo mbwira abantu ngo batakaje kwatura ibyaha buriya kwatura ibyaha ngo yari yo turufu y'umukristo niko yambwiye yari yo turufu y'umukristo hanyuma kwatura ibyaha bimaze kuva mu mukristo asigara atakibifata nk'umuco ndetse w'ingenzi imana imara nk'iyimutse muri we hanyuma agasigara ashaka imigisha ituruka ku Mana kandi ni Imana ntayafite muri we irambwira ngo nimbwira abantu ngo batura ibyaha hanyuma nibamara kwatura ibyaha Imana ibyaha bive muri bo Imana ize muri bo hanyuma ngo irazana na ya migisha ya babuze ariyo mpamvu birirwa bashakisha imigisha bakoresheje ibiti nuko Imana yarahunze muri bo hanyuma bituma n'imigisha yayihagarara irambwira ngo mbwire abantu bongere bige kwatura ibyaha hanyuma nibamara kwatura ibyaha Imana igaruke muri bo hanyuma n'imigisha y'Imana igarukane nayo icyo nicyo kintu cyamagurukije kubwira abantu ngo bundi bushyashya umuntu wese yatura ibyaha nta mpamvu yo kukibika uko ukibitse imigisha iragenda ayo niyo makuru mbafitiye uko utindana nacyo imigisha iragenda uko ubana nacyo imigisha iragenda kubera ko tugira imigisha kubera ko Imana iba muri twebwe ariko nimba itari muri twebwe imigisha ntiyaza ngira ngo urugero narutanze kare mu gihe nari nkinangiye mvuga ngo oya ibisi nabikora nanjye yarafungiye kugeza ubwo ngira umubabaro ku mutima ariko buri muragenda ushiraho aho nemereye kuyikorera ubu nta kintu yambwira ngo ngikore ne kugikora nta kintu yantuma sinkivuge niyo mpamvu ndanguruye cyane mbwira umuntu wese umukristo wari we wese umuntu wese uzi kwatura ibyo ari byo umuntu wese ufite icyo abitse muri we kibe igito cyangwa kinini kibe ibyo by'ibiti bibe ibyo yararaguje bibe nibindi byaha muri rusange umuntu hari Imana yaduhaye nk'abakristo n'ukwatura ibyaha hanyuma bikava muri twebwe Imana ikongera igasubirana ubusabane muri twebwe imigisha y'Imana ikatuzaho rero aya niyo makuru narimba afitiye mu byukuri umuntu niyemera akihana buriya kwihana kwiza nukureka nitwatura tujye tunava mu byo twatuye iyo niyo nkuru nari ngufitiye ahasigaye murakoze hari ijambo nago nasoza tutarivuze riri mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 27 sinzi nimba ari tayari yego Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 27 aba yari tayari yadusomera hanyuma ngasoreza aho ngaho ibindi bikazaba ubuta murongo wa 27 igice cya mbere umurongo wa 27 yarangiza amagambo ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima
kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza. Komeza. Mudakangwa n'ababisha bo mu buryo bwose, ubwo butwari bwo kudatinya kwanyu kuri bo ni ikimenyetso. Kuri bo ni ikimenyetso cyo kurimbuka. Kuri bo ni ikimenyetso cyo kurimbuka kwabo. Naho kuri mwe ni ikimenyetso cy'agakiza kanyu kava ku Mana. Komeze. Kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Mufite kwa kurwana mwambonanaga kandi ari nako mukinyumva nanu. Yesu amuha umugisha, arakoze. Aya magambo aya turangirijeho aravuga ngo umurongo wa 29. Nubwo nashatse ko duhera hariya ruguru, ariko 29 niyo naringambiriye cyane, kuko ari nkayo topic yanjye. Hanyuma haravuga 29, haravuga ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Mufite kwa kurwana mwambonanaga kandi ari nako mukinyumvana na nubu. Imana ibakomereze amaboko kandi imitima yanyu ikomere. Uyu nguyu ni Paulo wabivugaga, yandikiye itorero ry'Abafilipi, ababwira ibintu byinshi bitandukanye, ababwira kumirwanire yiwe, abihaho urugero. Ariko nyamara arababurira, arababwira ati kubera ko yabonaga ko bafite gutinya, yabonaga ko bafite ubwoba, ariko ashaka kubamara ubwoba. Arababwira ati kuko mutahawe Kristo gusa, ntabwo mwahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Rero biba biteye ubwoba cyane muri iyi minsi, ububona umukristo umuntu uz'Imana, umuntu witirirwa izina ry'Imana, umuntu uvuga ko Kristo ari umwami n'umukiza mu buzima bwe, umuntu uvuga ko Kristo ari ubuhungiro, ukajya kubona ukabona niwe wafashe ya mbere akajya kuraguza. Ni ikimenyetso cy'uko yatinye intambara, agafata ya mbere akajya gushaka igiti cyo gucururizaho. Ni ikimenyetso cy'uko yatinye ubukene. Kandi muri Kristo ntabwo twahawe kumwizera gusa ngo twizere umubiri we gusa, ahubwo twahawe no kubabazwa kubwe. Kuko wubwe yarivugiye ati nuko none murebe ibimbaho, namwe niko bizababaho, kuko umugaragu ntabwo aruta shebuje. Twebwe rero muri iyi minsi twifitiye gutinya, turi kwemera kwakira Kristo, ariko nitwakire n'ingaruka zizazana no kwakira Kristo. Kuko byanga bikunda gutera intambwe ujya muri Kristo, kuko hari ibyo uvuyemo bya wakundaga, byanga bikunda ingaruka uzazigira. Ntago shaka kuguhisha iki kintu, nimba uvuga kuri umukristo hari intambara uzarwana, hari intambara zikubiye muri Kristo, mureke kuzitinya rero, ahubwo mwambarike turwane, kubera ko muri Kristo nuko byubakitse ari uguhara amagara, byubakitse ari ukunyura mu kayira gafunganye, ntabwo byubakitse ari ukwizera gusa, ntabwo byubakitse ari amagambo gusa, ahubwo ni amagambo n'ibikorwa. Kubera ko yaje gutandukanya umwana na nyina, nyamara turi gutinya intambara. Yaje gutandukanya umukazana na nyirabukwe, ariko turi gutinya ibyo ngibyo. Yaje ngo n'inzara itugereho, kuko yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo umunsi umukwe yabakuwemo muzatangira kwiyiriza ubusa, icyo gihe n'inzara izaba yatwatatse. Yavuze ibintu byinshi, harimo ibintu byinshi cyane muri Kristo, kandi ibyo ngibyo ni ibyaca abakristo. Nimba tuvuga ko turi abakristo rero, dukwiriye gutinyuka ibyago n'amakuba biri muri Kristo. Dukwiriye kubaho tumeze nk'ibiharamagara, kuko nawe ubwe yatwihayeho urugero. Imana idushyigikire rero, mureke gutinya intambara, mureke gutinya ibyo. Aho niho Satani ari kubonera abantu, ari kutureba akabona twebwe dufite gutinya. Ubu bukene buri gutuma duhanura nabi, ubukene buri gutuma duhanura ibitazanaba, ubukene buri gutuma tudashyikira imikorere y'Imana, ubukene buri kuduteranya n'Imana, biri kutunanira gusiporuta ubukene, hanyuma bigatuma twishyiriraho izindi nzira ariko zitari muri Kristo Yesu. Nuko none ntabwo mwahawe Kristo kwizera kuri muri Kristo gusa, ahubwo mwahawe n'ibyago n'amakuba, mwahawe n'ibigeragezo, mwahawe n'intambara, mwahawe no gushira amanga biri muri Kristo. Rero mureke dukenyere tudafite ubugambanyi,
tutagambanira Imana. Muririmbye araririmbye aravuga ngo abanzi baragwiriye barwanya Uwiteka. Biteye isoni, biteye n'ubwoba kuba twavuga ngo turaba Kristo, turabakozi b'Imana ariko tukaba turabanzi b'Imana. Ibi bintu ntabwo bikwiriye. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibabarira abameze batya. Hanyuma solusiyo cyangwa ikigenderewe ikigamijwe ahangaha finali y'ubu buhamya ni ukwatura ibyaha. Umuntu wese aho yagiye agira intege nke, umuntu wese aho yaguye, umuntu wese aho yatsikiriye akaba atakiri mu murongo, kwatura ibyaha ni wo muti wonyine uhari ugasubirana ubuzima buzima muri Kristo Yesu, ugasubirana ubusabane n'Imana, ugasubirana imigisha Imana itanga. Hanyuma kurwana ko kuracyari kwa kundi twarabimwumvanye, n'ubu niko bikimeze, nuko inzira yubatitse, tuzarinda dutaha tukirwana intambara. Mukomere amaboko rero kandi imitima yanyu ikomere, ntabwo Imana ihari ngo itwice, ahubwo Imana ihari ngo idukize kugira ngo itwambure amaboko ya Satani. Murakoze cyane, muhabwe umugisha n'Imana. Turagushimiye Uwiteka Imana, uri Imana y'amaboko kandi uri Imana y'imbaraga, ushobora byose kandi uri byose. Mu gihe cyose ahantu hose urakora utandukanye n'abantu. Ubukano kanya shoje kuvuga umugambi wawe ku bantu bawe. Uwiteka ushyigikire ibi bivuzwe kandi ubiherekeze mu matwi y'ababyumva, bigira guhindura ndetse gukomeye. Sabiye abantu bazahindurwa n'ibi ngibi, ubahe imbaraga kandi ubakomereze imitima, ubahe gushikama no mu byo bemeye kandi ubambure umwanzi, kubera ko umwanzi agambirira ikirushaho kuba kibi. Iyo umuntu yahindutse, iyo umuntu yateye intambwe, umwanzi nawe atera iyindi yiruka cyane amushaka muhiga. Ariko uri Uwiteka ni ryo zina ryawe, kubera ko itorero ryawe ryubatswe ku rutare, nta n'umwe wavamo utabishaka. Kurimbuka rero ntiguhari utabikoze. Kandi nzi kuri Imana itarimbura, ahubwo uri Imana ikiza. Ukiza ubugingo bwa benshi, abumva bakumvira ubahindurire kugukiranuka kwawe mu izina rya Kristo Yesu. Kandi abataye umuhamagaro, abantu bishyiriyeho izabo nzira, nabo bababarire. Ibyaha byose ubihanaguza amaraso ya Kristo. Ubuntu bwawe nibuganze, kandi iyi serivisi baduhaye nabo ubakuze, ubazamure rwose, ubageze ku kigero bakwiriye kugeraho, ikigero bakwiriye gukoreraho, aba ari cyo ubagezaho, kugira ngo umugambi wawe usohore kandi n'umwiza sumu bikuri bo. Ndagushimiye bana natwe muri byose, buntu bwa buganze senze gutyo mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Amen.